Ayayaya, akazi k'izamu ndakarambiwe. Ubu rero sha, ibigori byanjye si ubu bizera ryarira? Ndabona chéri atinze kuza, kambe niyumvira amakuru. Ubwo reka mbe niyumvira amakuru, numva aho igihugu kigeze. Ko makuru, kambe niyumvira amakuru, ndeba ko nta mujuru nyinjira. Ahubwo ubundi nta gihe abantu badafite Iyi ni isaha amatangazo. y'amakuru. Baturarwanda, turabamenyesha buri muntu wese wifuza kujya mu gisirikare ko yaza kwiyandikisha, bikaba bizatangira ejo Amakuru ko numva ari tariki meza, amakuru yo kujya mu gisirikare. Ngo ni kuri zingahe? 28 z'uku kwezi, Chéri, mbivuyemo mu pe. gitondo cya kare saa 1 zuzuye, Ngo kuri akaba aribwo 28 tuzaba dutangiye kwandika. Kwandika abasirikare. Andi makuru tuyakomereze. Reka reka, nanjye aho nagenda we nabona ubushomeri bushize, aho kugira ngo nzatange amaraso nyaha umuntu, nzayatanga nyaha igihugu. Kanze mbanze njye mu kazu, njye kumva amakuru neza. Ah, reka reka, nanjye ndagiye. Umva, iyi minsi isigaye, nubwo ari iminsi 3 n'igice n'amasegonda, ndajya gukorera igihugu, ko n'ubundi si ubu ngomba gupfira mu giseka, ntabwo binatava kagenda ahubwo. Si wumva ahubwo ubushomeri ahubwo burashize. Hey, mwe mwaje gusa n'abandi? Yes sir. Kushamwe abasivile mwe. Ntabwo muzi gusubiza afande. Musubiremo cyangwa mwese mbabone hasi. Ariko afande, twaje twirukanka twananiwe. Mwananiwe. Ibyo ntabwo bindeba njyewe. Sibyo? Musubiremo vuba cyangwa mwese mbabone hasi. Nakumvisha afande. Sha. Numva nta discipline ufite wa cyana we. Ahantu uri urahazi cyangwa wayobye? Ngaho rero nimusubiremo vuba. Yes sir. Yes afande. Bose kandi uvuye sha. Eh, Afande, mvuye ahantu bita mu gishanga. Igishanga ni hehe? Epfo hari. Reba ku isaha yawe ni ryari? Isaha yanjye hagira ihehera. Eh, ubundi sha kuramo rinete, ntabwo umuntu uvugana afande yambaye rinete. Kuramo vuba vuba. Nese afande, Kuramo. ko ndwaye amaso? Kuramo, ntabwo turi kudiringa we. Kuramo vuba. Nyamara ndwaye amaso. Kuramo wowe. Nta kundi nabigenza. Kuramo. Nese ko naje guhakwa, nta kundi. Ku murongo hamwe n'abandi vuba. Ariko afande, nawe urangwa waseka Ihute, imbere kubera ihute. ko ndi umusaza. Ihute vuba sha, ihute. Narebe n'ubundi se ko naje Simbuka, tebuka. Waje gutesha, garuka hano, garuka hano. Garuka hano vuba, ihute. Tebuka. Muze mwe, Yes afande. muze mwe. Subira vuga cyane, uvuze wiki mu kanya. Naje mu gisirikare. Ngo waje kugira ute hano? Gisirikare. Kugira ute? Hmm? Kugira ute? Gukorera igihugu. Uvuze wiki mu kanya, icara hasi. Afande, nta kundi, nta kundi. Manuka hasi, manuka. Nta kibazo afande. Manuka sha. Nese ndicara he? Manuka. Ngaho rero mwihute hano mbandike vuba mutahe. Ihute, ihute, ihute. Amazina yawe nawe uturuka n'ibikugenza vuba vuba. Vuga. Kwa Mutoni wa se Josiane. Mutoni waki? Mutoni wa se Eh, inde. Josiane. Eh, uvuye agana he? Mvuye ku Muyange. Umuyange ni iki? Ni akagari. Kagari. Eh, umurenge ni uwuhe? Wa Kagarama. Genda wicare hariya. Muta, undi nihute vuba vuba. Salute afande, rero witabye. Witwa nde wowe? Gasuku. Eh, Eh, witwa nde? Gasuku. Gusa se, Petero. siko Petero. Mubatizo. Eh, oya, umusirikare. Uzaba yakoyesha. Umusirikare. Uzaba yakora imvura menshi wayakuye. Eh, Ninde wakubatiza? Ndabati. Eh, Eh, mu gisirikare. mu gisirikare. Oya, fande. Fande. Mwongere gukunsubirishamo wacyana. Yes, Gasukunde, Petero. vuga cyane. Mubatizo. Vuga cyane sha. Umwana wa Yohana. Yes. Amazina yawe ni ayahe? Yes, afande. Amazina yawe ni ayahe? Amazina yawe? Gasuku. Irindi ni iri? Petero. Yohana. Ya Gasuku gusa, Gasuku gusa. Ari. Ndakwandika Yes, nyuma y'abandi. Eh? Ndakwandika nyuma y'abandi, jya gucara hariya hari. Yes, afande. Mukanya. Cara hariya wowe. Kwicara. Cara hariya. Yes. God Aye. have mercy upon us. Tebuka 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 sha, amasaha yagiye wacyana. Wicara. Ibyo ntabwo bikureba, vugaho amazina yawe ni Bwarayaze. Garayaze nde? Bwarayaze. Garayaze nde? Red phone. Eh? Red phone. Telefone. Red phone. Telefone. Vuga cyane, kuvuga cyane aho ndi kumva wowe vuga cyane. Red phone. Telefone. Akukuri kuvuga nga. We, Yes, afande. shyira umutima hamwe. Uri kumwe nanjye. Sibyo? Yego. Sibyo? Yego. Garayaze nde hano? Red phone. Nje mbishaka. Icyo ubishaka ibyo ninde ubikubajije? Nari umushomeri. Nari umushomeri. Ibyo ntabwo mbikubajije njyewe. Yes, afande. Ahangaha ntabwo uje gukira. Cyangwa gukira inzara yawe. Uje mu kazi. Yego. Sibyo? Yes. Hajya ngo witwa Bwarayaze. inde wundi? Red phone. Ildefonse Bwarayaze. Umwigisha, Ita. umwigi. Amazi. Amazi ni iki? Eh? Ko numva amazi aranuka wowe. Unywa ayahe mazi? Ni. Unywa Nile wowe. Nile ntabwo inuka wowe. Ko numva uri kunuka. Igera hino, igera hino. Igera hino. Ntunyegere cyane. Ah. Mbwira igisigaye rero. Bwira bagenzi bawe baze hano. Muze hano. Mubwire bihute. Ninjye nta mwanya mfite wo kwiga mbategereje. We mubangu. Yes, twatwikwita. Twatukwita. Muhagarara gute mwigeze hamwe na fani? Muhagarara mute? Gutya. Mute muhagarara ku murongo. Ah. Ku murongo vuba. Yes, afande. Twasubirishemo. We. Genda. Haguruka vuba wihute sha. Ugiye vayo hano sha. Hajya wowe witwa nde? Nitwa Gahara. Witwa nde? Gahara. Gahara nde? Akamazina nanjye kumva nazi icyo agize. Witwa Gahara nde? Gahara. Vuga vuba sha, vuga vuba. Agira indi ni irihera. Gahara muzehe. Gahara muzehe. Yes. Uvuye? Uvuye ahitwa gute? Aho bita mu Mugeyo. Kigeyo. Mu Mugeyo kuri Nyabarongo i Bugesera. Nyabarongo. Yes. Uri umurobyi wowe? Niko. Yes. Uri umurobyi cyangwa? Uri umuvumvu, uri umuhinzi, uri iki? Ahubwo aho ngaho ndi umuhinzi. Uhinga iki harya? Hinga imyumbati n'ibishyimbo na voka. Ibi ni ibiki? Izi ni mataratara. Mataratara ni ibiki? Mataratara ni ibiki? Ni amadorobindi. Akira rero umva imbere. Nyuma y'abandi vuba. Yesu afande. Uvuze wiki? Ibyo ni ibiki ukoze wowe? Ibyo ni ibiki ukoze? Ibi? Ibyo bintu ukoze gutya ni ibiki? Subiramo, subiramo. Yesu afande. Good. God Yesu afande. have mercy upon us. Ibyo ni ibiki uri kuntunga njyewe? Muri bangahe? Vuga cyane kandi uvuge vuba. Turi bane. Muri bane? Yego. Ko bimeze rero? Mwese muranyumva? Muze urinye muranyumva? Oya. Igira hano imbere y'abandi mwese mukore uruziga. Yesu afande. Mukore iki? Uruziga. Muze ngo mukore iki? Muze iki muze? Tukore uruziga. Yes. Ko bimeze rero? Yes. Cyangwa utibe amagambo menshi wacyana. Amagambo menshi wayakuye. Amagambo wayakuye wowe. Mbunda. Oya amasazi. Amaki. Oya. Yes. Afande. Mbuze iki mukanya? Kuki uhora warakaye? Ntabwo ndakara wacyana. Cyabona narakaye. Ntabwo ndakara. Kuko bimeze rero mumve babwire mute mutamwa byana. Ko bimeze rero? Yes. Ngiye kubaha akaruhuko. Yes. Nyuma y'amasaha mute mugaruka. Yes we. Uvuze we? Yes. Ni ntabwo ndi Yesu. Yes. Mugabo mugende vuba mumve imbere Yes, afande. mutumuke Yes, vuba. afande. Ntabwo Nyuma tugaburira. y'amasaha abiri nimba bura ndabakubira. Ntabwo tugaburira. Ntabwo ngende nshinzwe kubatekera. Yes. Afande. Mfite agatekerezo. Nakaye vuga vuba mugende mu masaha yagiye. Mama imbunda ebyiri imwe. Muzazabona ejo bundi. Twazitumije mu Bushinwa. Bundi. Mugende. Bundi. Nyuma y'amasaha abiri simba sinze kuza kute mbabona. Bundi. Ako banza iratari ikosa aho. Mugende mugende mumve imbere. Mugende. Genda. Nzarasa. Nzarasa. Cyangwa uzirasa. Usibye kujya ndasa za mbwa zirirwa zirya ihene z'abaturage sari iki? Ashaka ufite umushinga mu njyewe ziri bayimba. Ndajya kurasa ya misoro yose yo kwa Nyangiza. Muri cya giti kinini cy'umwembe. Naruka ni amatayo. Ubu se hari imisuri hari n'imwe. Harya bakwita ndera. Mutoni, Yego. ariko se ririya kosa uzarishobora ko nabonye uri umunebwera? Ngende umunebwe. Uri umunebwe no ku maso biba bigaragara. Reka reka. Eh. Uri kundeba ugasanga ndi umunebwe. Boy, imbwa rega irasa ngenzi yayo. Imbwa ni imbwakazi. Oya ni imbwa ebyiri. Iyo zihuye. Naho umusore urasa iki? Umusore buriya umusore urona ariko imbwa ntabwo yona. Imbwa iraryana. Yirirwa igihe neza wandi utareba. Amapande ni umugome cyane ankubise. Zose zana ubugoryi. Oya, imbwa ubundi irya ihene n'imbwa ngenzi zayo. Ubundi uriya mwafande avuga araka. Bariya mwafande neza neza. Baba baratojwe kurakara nabo. Sinzi ariko ndabona afite agashiha. Yawe. Afite agashiha ariya mwafande ariko nyine nta kundi. Ese batanga n'icyo kurya aha? Ubugoryi. Ubugoryi nyine. Bana we. Ubundi umuntu w'umusaza nkawe yigira buriya bugoryi. Atantuka sako ujye umenya ko mujye mumenya ko twebwe tuba tubakuruye. Hano. Ariko banyare babitanga. Uriya muntu ariko ashobora kuba afite amahane uriya mwafande afande Sharifu. Njyewe nabyumvishe ku makuru ngo barimo barandika abantu bashaka kujya. Ntabwo z'ubushomeri njyewe nari mfite. Umuntu wita umusazi uramuzi uzi uwo ari? Ariko wumva nabi. Ko mvuze umusaza mvuze umusazi. Njyewe nakoraga ahantu ku gipangu ndi umuzamu. Ku izamu. Oya. Twanabagaridiye ariko bo mu izamu. Ku izamu. Wari iki? Ku izamu nyine ku gipangu. Ese ubwo hari aho utaniye na garidiye. Oya garidiye. Njye navuga ibyanjye nari uwo ku gipangu cy'abakire nyine iwacu ni mu bakire ariko n'ubundi nari mfite ubushomeri. Iwanyu muri abakire. Ariko nari mfite ubushomeri. Ubuze? Umusaza. Umusazi. Umusaza. Aha, ariko wabonye uriya mufandege nabonye ameze nk'igufwa pe! Igufwa ry'imbwa ariko. Apana ry'ihene. Nta mukire usa gutyo. Ashwida. Njye se ko nabirenze rega njye ndi umukobwa. Uri umukobwa? Ningo nyine. Zikora amafande. Ariko ikosi ngo nanirarangira ngo rizakomeza. Ariko bashobora kuba bakubitwa kuko numvishe ngo kujya mu gisirikare baranakubitwa. Mva ndagaswira yewe. Ntabwo ubizi. None se ubu ngubu undi gisirikare wakiretse tukikundanira. Reka reka. Nyamara ntabwo byashoboka. Wapi? Bita amano akareba hejuru nta mikino. Bishatse kuvuga ngo baza. Kibuno kizimukira hejuru ku. Bishatse kuvuga ngo baza dukubita amano kore dede. Awa. Ibyo gusa. Yewe. Tugakundana sukani. Ubu ni bwa bwoki munyenzi muruzi ngo ugiye kugaforoma ngo mukundane kakaguforomata. Cyangwa nkagurisha wa murima nahinzemo ibigori. Ubwo urabigira. Ni maguzanyo. Kuki? Ntabigira se ahubwo byagiye. Ubwo se wabigize ryari? N'inka ndayifite ariko ndayifite ahantu uri iratuje iwana. Nubwo ari imwe. Ubwo se na telefone ngo unize nihamagara abantu bo mu rugo. Ariko ibifite ubumara. Wasanga ari niyo wibye nawe. Usomyemo uransomye unsomamo ubusambo. Amara imikoroje. Imyenda wambaye irabigaragara. Ahaha. Ngaho sera we wambaye imyenda myiza undusha icyo ugora. None se mfite inzozi zo kurasa umusure. Umusure buriya ni akantu kabi, ni akanyamaswa. Ahubwo ngereka nkubwire. Umusure ariko muhamusa buriya nawe nakurasa ntacyo bitwaye nawe uri umusore. Nawe uri imbwa uri imbwa. We batoza discipline ariko reka nkubwire. Byose afande oya nakora ntabwo. Ahubwo reka tuzicurira mwafande ubundi. Wakica n'undi n'ukuntu nabonye ameze. Isasu nini mwinjira. Si umukobwa uteye neza pe. Twajyana inyana yo mu ruhongo ahubwo kinanagukunze ko nta nubwo nta ntagutaha. Utaha utanahanye mu gisirikare se barataha cyangwa uguma. Oya gisirikare turakiva ko witinda mu bintu mwana. Ngiye nahane nawe. Ahubwo fasha kano kantu ahubwo ndaje. Umenya hari nditamwinjiye. Numvishe ngo iriya myenda yambaye na antibare. Antivoro. Antivoro. Gusa uteye neza wa mukobwa ntanagukunze ariko nta nubwo ndi bugusige ndagucyura nkwereke mama wanjye. Uramugira ati. Ntamugira se urabona ndi ipfu. Voro harya mvuze ngo ndabizi. Antibare. Antibare. Iriya myenda ni antibare. Antivoro. Naba rero njya nkubwira nako nakubwiraga mbwa buriya ari ukuntu ijya icishamo igasara. Ariko arembwa twatuzanye imeze nkaho yarapfuye. Mfite mama nkagira na papa. Njye nkatahana nawe ngiye kuba iki cyawe? Nkajya kukugira umugore, ahubwo mfashe kano kantu. Yarapfuye, yishwe n'amazi nako n'imisure. Yes afana. Ibi ni ibiki? Ibi ni ibiki? Isumu yapanye. Isumu yapanye ni ibiki? Noneho Mu Kinyarwanda ni iki? Vuga vuba shaka, vuga vuba, kora ibyo bintu wambaye kuramo. Kandi ndebe hano mu maso, duhuze amaso, reba amaso yanjye. Reba amaso yanjye vuba. Zamuye hano ndebe. Ibi ni ibiki? Nyine iyi ni isumu yapanya. Bishatse kuvuga kinini cy'imbere. Uyu nguyu ni imbere. Ya nuko nawe muhaye gafashe, nawe ngiye kwihagarika. Testinga wumve. Testinga ibi birimo. Harimo iki? Umuti w'imbeba. Uyu ni umuti w'imbeba urimo hano. Uyu ni umuti w'imbeba wazanye wowe. Ngo testinga mbwira. Test again. Vuba vuba mbwira ni iki wumva? Ndi kumva harimo umuti w'imbeba. Okay, ni umuti w'imbeba ushaka kwica abantu hano. Ya. Nyine nuko nari muhaye ngo afashe, nawe ngiye gukemura akabazo nari mpuye nako. None ubwo noneho iyo nza kugaruka guhita abinsubiza ibyo binini by'imbeba. Aka kanya turi kuvugana. Yes. Ngiye ngura mu maso yanjye sinongeye kukubona. Mbite ngubura mu maso. Mbese uranyiruka? Nakubwiye ngo genda uragaruka mu kanya. Iwe ni kinini cyawe cy'imbeba nyine. Nako si umwe. Ubwiye ngo iki? Ubwiye ngo iki? Ngo mpagarare. Ubwiye ngo uhagarare wowe. Yavuze ngo mva mu maso. Simbuka genda. Mbese wampaye ibyanjye. Imbere niko ngubwiye. Mano ushaka wampaye. Ihute mva imbere sha. Afande si ubwo wampaye nkajya kwitegera imbeba cyangwa ushaka kubiga. Uyu ni umusazi. Ni umusazi mwazanye. Oya. Nta kundi reka ngende n'ubundi byose ni uguhakwa. Mvuze ngo ni uguhakwa. Hanyuma rero umukobwa wagira ngo witwa nde? Mutoni. Mutoni ndakwibuka cyane muri training. Kuva icyo gihe rero urumva? Umutima watangiye gutera cyane. Bakurikiyeho iki? Igisigaye rero ariko we byanoroshye. Ejo bundi tuzajya muri misi. Urumva? Ndamusubiza nabi sha wansuzuguye njyewe. Turagira ngo mvuge. Genda ifani. Vuga ngo boss afani. Boss afani. Vuga ngo yes afani. Yes afani. Vuga neza ariko ubwo umuntu ugusuza afani. Yes afani. Ubwo ubundi ayo mahirwe yakuyesha. Kuki mfanda akabonye akatakwishimira? Nuko ndi mwiza. Uri uw'agaciro nawe. Urabizi? Ndabizi. Ukuzi kuri uw'agaciro? Ndabizi. Ubu ngubu rero wakize. Gute? Wakize njye niko nkubwiye kandi ngenda ahanura. Urumva rero? Afande se arahanura. Ngenda ahanura. Umva rero umukobwa. Vuga cyane ariko ujye uvuga cyane uri kumwe na Fani. Umva se. Akira. Jya imbere tujye gusuzuma. Ihute imbere. Yego ute? Gusuzuma iki? Umuti ugira ute? Ukora. Umuti wica. Turaje gato. Umusirikare nyine. Ndi umusirikare. Nakuwe n'ubu umusirikare. Uzahita ukizi iwanyu. Wakwivuze ukareka kumvuga nge. Ndi umusirikare. Ibyanjye birakureba. Nzarya orubiti. Aka kanya turi ubundi se turi. Umunyero uri umusekirite witwa. Wari wabona umusekirite wafashe imbunda. Aka kagabo ko rwanywa no bisa. Sha akagabo ni umugabo. Ni umugabo. Dore afande arigendeye. None se afande kugiye kandi twe tuje kuri foreign. Niko sha. Mutegeze akanya gato yandaje. Siko bimeze.